Ishusho rusange twabonye muri iyi mikino yubakiye ku ntego yayo imikino ishyira umuturage ku isonga aho twifuza ko abanyarwanda bagira ubuzima bwiza ariko bakanahura bagakina hagaragara ibyishimo byinshi mu banyarwanda guhera hasi ku murenge kugeza hano dusoza imikino ku rwego rw'igihugu ubonamo ibintu nka bitatu by'ingenzi ubonamo kwitabira guhagije kw'abakuru n'abato kw'abagabo n'abagore ubonamo ko icya kabiri ubonamo ko n'imikino gakondo itangiye gufata competition nk'izindi abantu barahiganwa ukabibona ko babishatse guhiganwa hanyuma icya gatatu gikomeye cyane nuko ari amahirwe yo kuganira n'abaturage twahisemo imiyoborere ituma umuturage n'umuyobozi baganira guhera ku murenge hasi kugeza hano buri munsi haba imikino habaho n'umwanya wo kuganira ku bintu by'ingenzi bireba ubuzima bw'abaturage umuntu yashima ko igikomeye cyane hano habaho kwitabira guhagije urebye uko imikino yagenze ni kimwe mubona kikwiye gushyirwamo imbaraga ku buryo edition itaha yaba mu mvugo muri rusange iyi mikino igenda yaguka n'ubwitabire buba bunini harimo utuntu dutoya tubonamo tutifuza ko dukomeza rimwe na rimwe amahane ashingiye ku gukinisha umuntu udakwiriye gukinishwa nk'uko amabwiriza yubakitse uyu ni umukino w'imiyoborere imiyoborere ishingiye ku kubazanya inshingano imiyoborere ishingiye ku kuri iyo hajemo utuntu dutuma dutinda isaha dutinda iminota 30 kubera yuko haje amahane bituma tuba twagiye twatezutse gatoya ku ntego ariko ibyo ntibigeze na 20% y'imikino uko iba yaragenze igikwiriye kunozwa rero kurushaho ni ugukurikirana impano ziba zagaragaye kuko buri mwaka turahemba tumaze imyaka 18 tubikora hari impano zizwi zagaragaye zanakomeje ngira ngo mwabibonye nko mu magare hakina abana bato ikigamijwe ni ukugira ngo muri bo abafite impano zirerwe zikure ngira ngo icyo gitekerezo cyo kurera impano z'abato zirimo ni ikintu kikwiriye kwitabwaho cyane ngira ngo mwabibonye ko twahembye umubyeyi w'indashyikirwa w'imyaka 67 gutuma n'abakuze batigunga ni kimwe mu bintu bikomeye ni nacyo gituma buriya twazanyemo n'imikino gakondo kuko harimo iyo bashobora gukina bitabasaba imbaraga zidasanzwe ngira ngo icyanozwa rero kurushaho ni ugufasha abantu kumva ko umurenge Kagame Cup ari uwabo ni uwabo ni ukugira ngo bagire uruhare ni ukugira ngo bidagadure ariko ni no kugira ngo bishimire uyu mutuzo n'umutekano dufite nk'igihugu yakuba CEO ni amahirwe tuba tugize nk'itangazamakuru rya siporo guhura namwe mutu umuturage ku isonga hari ikipe y'abaturage ya Rayon Sports mwafashije mu miyoborere mu myaka ine itambutse ubuyobozi wenda mwafashije uyu munsi murabona buri kuri gahunda iyo kipe hari ubutumwa bageraho bashima buti mwaradukoreye ikipe mwayisubije ku murongo murakoze umukino ni umukino ikipe ku byo tubona ibihe byari ikipe yari irimo icyo gihe amakimbirane yari ahari mujye mwibuka ko byanabaye turi muri covid nta mikino ihari ni nacyo kibigira ikibazo cy'imiyoborere ntago abantu bakinaga abantu kugirana ibibazo kuri ya rwego badakina bikubwira ko icyari icyo bapfaga kitari umupira uyu munsi uko ikipe ihagaze nuko umupira umera ibyo ni ibibera mu kibuga ariko icyari kigamijwe cyane ni ukugira ngo ikipe igire ubuyobozi bwita ku nyungu z'ikipe kandi budarimo urujijo kuko kirya gihe twari dufite abantu bamwe bavuga ngo ni abayobozi n'abandi bavuga ngo ni abayobozi icyo twakemuye rero cyari ikibazo cy'imiyoborere kandi nk'uko bivuze hari abagiye batubwira ko mu bibazo ikipe ifite nta kibazo cy'imiyoborere ifite ariko siyo hari abavuga ko mwabatse ikipe yabo yavuyeho yewe na nimugoroba ubwo bishimiraga ibikombe by'ikipe y'abagore perezida nawe yongeye kubishimangira avuga yuko utashyizweho na RGB hari abamutoye ariko ako kango nonwa kamaze imyaka 4 na manda yirarangiye mu kwa 10 irabirangiye ako kantu
bakivuga ati kipe yacu barayijyanye ni RGB cyane n'ubu ngubureze ritazanze mwe yo mubyumva mwumva kuko banyiri kipe mwarayibase kuko na n'ubu baracyashimangira ko ari byo bibazigihura nabyo biterwa nabo ntago nza bitwa banyiri kipe umuryango utaruwa leta ntugira banyira abo bafite amazina bwite uba ari umuryango ushingiye ku nyungu rusange ngira ngo akibaza yabajije ngo ariko ngo ikipe y'abaturage siko wabajije nuvuga niba ari ikipe y'abaturage ikibazo yari ifite ni ubuyobozi abayobozi b'ikipe ntago ari banyirayo ntago ari umutungo bwite w'ikipe birashoboka rero ko hari umuntu wari ufite inyungu akura mu ikipe yabangamiwe n'inyungu bwite yakuraga mu ikipe n'ubundi abagize ikipe ya Rayon Sport nibo batubwiye ibibazo by'imiyoborere yari ihari baratwandikiye bandikiranya kwa Perezida wa Repubulika tuza kwiga ikibazo kiri mu ikipe tugikemura mu buryo bw'imiyoborere umuyobozi wa Rayon Sport uriho RGB yashyizeho komite y'agateganyo igizwe n'abantu bari batowe n'abo bose bavuga ko ari banyiri ikipe hanyuma iyo komite y'agateganyo inoza amategeko ya Rayon Sport ishyiraho inteko itora itavuka buri munsi hagiye kujyaho amatora ivuga uburyo abagize ziriya clubs z'abafana ari nazo zitora zijyaho hanyuma clubs z'abafana zitora ubuyobozi bwa Rayon Sport kuba wabyitirira urwego rw'imiyoborere ubundi izo nizo nshingano zacu inshingano z'urwego rw'imiyoborere ni ugutuma imiyoborere ishoboka ariko buri gihe cyose iyo tubikoze dushaka abari muri uwo muryango tukabafasha kwishakira umuti w'ikibazo kandi iyo niyo nzira yakoreshejwe kuri Rayon Sport birashoboka rero ko wenda ikipe yari yaratakaje kuba ikipe y'abanyarwanda bayikunda rusange yarabaye iy'abantu bwite iyo urebye abafana ba Rayon Sport uko bangana ntabwo nkeka ko abavuga ko bari banyirayo ari abo banyarwanda rusange kuko abanyarwanda rusange ba Rayon Sport bari baradusabye gukemura ikibazo kandi twagikemuye mu buryo bw'imiyoborere kubera buriya Rayon Sport ni ikipe y'umuryango utari uwa leta nyarwanda umuryango utari uwa leta nyarwanda ugira uburyo ujyaho ugira uburyo abayobozi baho bajyaho ni nabwo uburyo bwakoreshejwe nta bundi buryo bwakoreshejwe uretse uburyo bw'amategeko bw'uburyo ubuyobozi bw'imiryango itari iya leta ijyaho komande irangiye murumva mwe kuri mwe uko inzira arimo yakongezwa inde abatoye ubuyobozi ni nabo bafite uburenganzira butora abandi ni nabo bashaka abakandida ngira ngo nk'umuyobozi wa Rayon Sport n'abayobora muri rusange n'abandi bahari muri Rayon Sport ni uburenganzira bwabo kureba aho ikipe ijya n'icyo bayifuzaho bagatoranya abo bagira abayobozi.